Ni inkuru imenyekanye mu masaha makeya cyane rwose mbere yuko ninjira hano muri studio mu kiganiro nibwo iyi nkuru imenyekanye. Uwo mukobwa uri kubona kuri screen zawe abenshi bamwita ubundi busanzwe yitwa Clarisse Karasira, ariko numvise hari abamwita umukobwa w'igihugu n'andi mazina menshi agiye atandukanye bitewe n'uko ubona atwara muzika ye cyangwa ibikorwa bye bya muzika abitwara abisanisha na gakondo cyane. Ibyo rero byatumye abantu bamwe bagenda bamwita amazina agiye atandukanye, ariko by the way n'amazina meza kuko ntabwo ari mabi. Mu masaha makeya nibwo bimenyekanye ko uyu mukobwa yamaze kwambikwa impeta. Yamaze kwambikwa impeta y'urukundo, ubu ni ukuvuga mu minsi mikeya nyine buriya twitegure ko ni PPP ubundi bakatwihera icyo kunywa. Gusa bazihangane babikore, corona yarashize kuko uyu ni umustari tugomba kubutaha turi benshi. Ndabizi mumukunda muri benshi mugomba kuzabutaha. Rero Clarisse Karasira akaba yatangaje abinyujije ku rukuta rwe rwa Instagram, avuga ko yambitswe impeta mu Kinyarwanda kitoroshye. Kitoroshye yavuze ati umutware yansabye kuzamura umugabe kazi, ibintu nk'ibyo ngibyo ni Kinyarwanda rwose kitari cyoroshye. Wabonaga ko nawe anabyishimiye. Buriya twizere ko mu minsi mikeya turaza kumenya n'igihe ibindi birori bizagenda bibera, ariko by'umwihariko umutipe wambitse uyu mukobwa impeta ntabwo azwi, ntiwamenya ngo ninde. Yamurinze itangazamakuru ku buryo bukomeye cyane, ariko n'ubundi yamurinda yamuhisha atamuhisha igihe kizagera tuzamubona. Niko bimeze. Wedashaka ko yaraba ari kumuhisha muri iyi minsi kuko buriya wenda ibirori bitaragera, ariko uko biri kose tuzamumenya. Nitumumenya tuzamubabwira. Tuzagerageza no kumushaka atubwire byinshi ku bijyanye na gahunda ze z'umuziki. Ndizera ko mumeze neza cyane mwese abakunzi ba BTN TV. Reka mbasuhuze mbabwira nti mukomeze kumera neza cyane. Ni Amamara Showtime nkuko maze kubimenyera nyine, ni buri wa gatandatu guhera ku isaha saa 8 kugera ku isaha saa 9 tuba turi hano kuri BTN turimo kwamamara. Ni Amamara Showtime, nitwa Iva Eritier. Murabizi ko tuba turi kumwe n'umuterankunga wacu Codis. Murabibona ko ibintu byose bari neza n'akantu ko kunywa kaba gahari. So nimba wibereye mu rugo rero urabizi ni weekend, ushaka kuba umeze neza kuri kwamamara neza, jya muri alimentation ikwegereye ubabwire uti ndashaka Codis cyangwa Vodis. Bafite n'ibindi binyobwa byinshi bigiye bitandukanye muraza kugenda mubona, n'ibindi bintu byinshi bigiye bitandukanye, amableba za Estrella n'ibindi bigiye bitandukanye. Murabibona aho hasi kuri screen yawe, uri kubonaho aka advert, akantu gatoya kari kugenda kakwereka ibicuruzwa byose ushobora kubisanga hariye muri Monaco, mu mujyi wa Kigali, hari muri nyubako nyine ikorera Motte de Mille. Niwe mufatanyabikorwa wacu tuba turi kumwe hano muri Amamara Showtime. Nta gutinda, urabizi ntabwo tujya dutinda, tuba dufite showbiz updates. Uyu munsi ngufitiye abatumirwa ni abatipe b'abahanga, babimazemo igihe. Ndaza kukubwira ikintu turi buze kuba tuganiraho mu kanya gatoya. Reka mbanze ngukubite showbiz updates, ubundi mite ngaruka nkwakirira abatumirwa b'uyu munsi, ubundi dukomeze kwamamara. Murabizi showbiz updates z'uyu munsi, reka nzihere kuri iyi nkuru itari nziza. Ni inkuru itari nziza, itarashimishije abantu abanyarwanda by'umwihariko inkuru ibabaje y'umupadiri witwa Obard Rugirangoga. Ku munsi w'ejo
ku munsi w'ejo ku wa gatanu nibwo hamenyekanye inkuru itari nziza yuko uyu mupadiri yitabye Imana. Ushobora kwibaza uti kubera iki tumuzanye muri Amamara Showtime, ni ukubera ko n'umwe mu bakozi b'Imana cyangwa umwe mu bihaye Imana waruzwi cyane rwose hano mu gihugu cyacu. Rero uyu mupadiri Obard yari amaze igihe arwariye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ariko ku bw'amahirwe makeya Imana yamukunze kuturusha yitabye Imana mu ijoro ryo kuwa kane rishyira kuwa gatanu. Yes, mu ijoro ryo kuwa kane rishyira kuwa gatanu nibwo amakuru yamenyekanye yuko yitabye Imana. Reka twizere ko imirimo yakoze kuri iyi si Imana izayigenderaho ikamutuza aheza. Dore ko yahesheje umugisha benshi. Yari n'umuntu buriya yari n'umurinzi w'igihango, yari yarahawe ishimwe ryo kuba ari umurinzi w'igihango kubera ibikorwa bitandukanye yagiye akora, ariko akaba yamaze kwitahira. Reka twizere ko Nyagasani azamutuza aheza. Inkuru nk'izi tuzivuga dutuje n'ijwi riri hasi gatoya, ubundi izindi zikurikiyeho izindi zikurikiyeho tuhita tuzamuka tuhita tuzamuka. Reka tuhita tuzamuka. Showbiz updates ya kabiri ngufitiye uyu munsi nuko murabizi mu ntangiriro z'iki cyumweru turi gusoza nibwo inama y'abaminisitiri yasohoye imyanzuro mishyashya ku bijyanye no kwirinda COVID. Muri iyi myanzuro rero imyanzuro yaje murabizi nyine bigomba kubaho, hari ibintu bimwe na bimwe biba bigomba guhagarara kuko icya mbere ni ubuzima, byose bibaho kubera ko turi bazima. Iyi myanzuro rero yatumye irushanwa rya Miss Rwanda rihita risubikwa bitewe nuko imyanzuro yaje ibuza abantu kuva mu karere barimo bajya mu kandi. Kandi aya marushanwa kuri uyu wa gatandatu ubu tuvugana nibwo yari gutangirira hariya mu karere ka Musanze, bari gushaka abakobwa bagomba guhagararira intara y'Amajyaruguru. Kuri uyu wa gatandatu bagombaga kuba bari i Musanze, ejo ku cyumweru bakaba bari i Rubavu, hanyuma ku wa gatandatu w'icyumweru gikurikiyeho bakaba bajya mu Majyepfo ndetse n'Iburengerazuba. Ariko kugeza ubu irushanwa ryamaze gusubikwa, hakaba hategerejwe indi myanzuro izafatwa ku bijyanye no kwirinda icyorezo cya coronavirus. Ariko hagati aho abakobwa bifuza guhatana bo bakomeje kwiyandikisha rwose, ntago bikuyeho ko bakomeje kwiyandikisha birakomeje. Nawe nimba ushaka kwitabira iri rushanwa ni ukugenda kuri website ya Miss Rwanda ubundi ukiyandikisha, dore ko ibintu byanoroshye. Ubu ni ukuvuga ko uyu mukobwa muri kubona kuri screen Naomi niwe ugikomeje kwambara ikamba mu gihe hataramenyekana uzamusimbura. Niko bimeze. Reka mpite nkubwira iyi nkuru, ni inkuru imenyekanye mu masaha makeya cyane rwose mbere yuko ninjira hano muri studio mu kiganiro, nibwo iyi nkuru imenyekanye. Uwo mukobwa uri kureba kuri screen zawe abenshi bamwita ubundi busanzwe yitwa Clarisse Karasira, ariko numvise hari abamwita umukobwa w'igihugu n'andi mazina menshi agiye atandukanye bitewe n'uko ubona atwara muzika ye cyangwa ibikorwa bye bya muzika abitwara abisanisha na gakondo cyane. Ibyo rero byatumye abantu bamwe bagenda bamwita amazina agiye atandukanye, ariko by the way n'amazina meza kuko ntabwo ari mabi. Mu masaha makeya nibwo bimenyekanye ko uyu mukobwa yamaze kwambikwa impeta. Yamaze kwambikwa impeta y'urukundo, ubu ni ukuvuga mu minsi mikeya nyine buriya twitegure ko ni PPP ubundi bakatwihera icyo kunywa. Gusa bazihangane babikore, corona yarashize kuko uyu ni umustari tugomba kubutaha turi benshi. Ndabizi mumukunda muri benshi mugomba kuzabutaha. Rero Clarisse Karasira akaba yatangaje abinyujije ku rukuta rwe rwa Instagram, avuga ko yambitswe impeta mu Kinyarwanda kitoroshye. Yavuze ati umutware yansabye kuzamura umugabe kazi, ibintu nk'ibyo ngibyo ni Ikinyarwanda rwose kitari cyoroshye. Wabonaga ko nawe anabyishimiye. Buriya twizere ko mu minsi mikeya turaza kumenya n'igihe ibindi birori bizagenda bibera, ariko by'umwihariko umutipe wambitse uyu mukobwa impeta ntabwo azwi, ntiwamenya ngo ninde
yamurinze itangazamakuru ku buryo bukomeye cyane, ariko n'ubundi yamurinda, yamuhisha, atamuhisha, igihe kizagera tuzamubona. Eh, niko bimeze. Wedashaka ko yaraba ari kumuhisha muri iyi minsi, kuko buriya wenda ibirori bitaragera, ariko uko biri kose tuzamumenya. Nitumumenya tuzamubabwira. Eh, tuzagerageza no kumushaka atubwire byinshi ku bijyanye na gahunda ze z'umuziki, nimba azashinga urugo umuziki agahita awutera umugongo cyangwa dore ko yari no mu bakobwa bakoze cyane muri uyu mwaka, bigaragaje rwose. Reka twizere ko namara kurushinga ahubwo bishobora kuzarushaho, nubwo bitajya bihira benshi. Abenshi iyo bashatse abagabo, ubundi umuziki uhita ugabanuka cyane. Reka twizere ko Clarisse nawe ariko bizagenda, kuko ndabizi ko mumukunda muri benshi. Ngayo nk'uko inkuru ya Clarisse. Reka nsoreze kuri iyi nkuru, ubundi tutse twikomereza n'abatumirwa bacu muri Amamara Showtime uyu munsi. Uwo mukobwa uri kumubona aho ngaho yitwa Gigy Money. Ni umukobwa w'Umutanzania, ni umwe mu bakobwa batigisa imbuga nkoranyambaga muri Tanzania ku buryo bukomeye cyane. Uyu mukobwa rero yatumye televiziyo ya Wasaf TV ya Diamond Platinum ifungwa amezi atandatu yose. Iyi televiziyo niyo yari imaze kuba iyoboye izindi hariya mu gihugu cya Tanzania ku bijyanye n'imyidagaduro cyangwa entertainment, niyo kugeza ubu yari iyoboye, ariko yamaze kuba yahagarikwa amezi atandatu. Impamvu yo guhagarikwa kwayo n'uriya mukobwa rero byagenze gute? Ku itariki ya mbere turi gutangira umwaka, hari igitaramo cyabaye mu mujyi wa Dodoma, cyari kirimo abahanzi bose bo muri Wasafi na Diamond Platinum nk'uko ari ubayoboye. Icyo gitaramo rero cyacaga live kuri televiziyo ya Wasafi TV. Hanyuma uyu mukobwa ni umuhanzikazi, nawe yari yatumiwe mu bagombaga guperforminga. Uburyo yaje guperforminga yambaye, abari bari mu rugo barimo kureba amateleviziyo barumiwe, baravuga ati ibi ntago bibaho, ntago bibaho, uyu mukobwa rwose noneho turamugira dute kweri? Kahungabanyije umutekano w'abantu. Barumiwe ndetse banabivugaho mu buryo bigiye butandukanye, bihita bituma ikigo cyitwa Basata cyahariya aricyo kireberera ibijyanye n'itangazamakuru ndetse n'umuco, cyita gifata umwanzuro w'uko Wasafi TV yaba ihagarikijwe amezi atandatu yose, aricyo gihano babafatiye. Hanyuma uyu mukobwa nawe indirimbo ze zose zikaba zihagaritswe muri Tanzania mu gihe cy'amezi atandatu. Nta radio, nta televiziyo, nta hehe agomba kumvikana indirimbo z'uyu mukobwa muri icyo gihe cy'amezi atandatu yose. Ariko bimwe njya mvuga ngo umuhanzi ni umuntu w'abantu. Kugira ngo wumve uburemere cyangwa kubaka izina akamaro kabyo, ibi bikimara kuba iyi Wasafi bakimara kuyihagarika amezi atandatu, hari abantu bahise batangiza kampeni ku mbuga nkoranyambaga barimo kuvuga bati ntabwo uyu mukobwa yari yambaye ubusa, ahubwo ni ya myambaro y'abakobwa ibisa n'umubiri. Hari ukuntu abakobwa bambara utuntu tw'udukola tubafashe cyane, ku buryo wowe utarebye neza wahita ubona ko yambaye ubusa, ariko mu by'ukuri atambaye ubusa, ahubwo ari uko ari akenda kamufashe cyane kandi gasa nk'umubiri we neza. Yes, abantu rero bahise batangiza kampeni yo kuvuga bati Wasafi irarengana, uyu muhanzi mumubaze ku giti cye, ikindi nta nubwo yari yambaye ubusa, murekure Wasafi TV. Ubwo reka dutegereze turebe ikizava muri iyi kampeni abaturage cyangwa abafana ba Diamond batangije, turebe uko bizagenda. Gusa televiziyo nk'iyi ngiyi y'umuntu ukomeye nk'uyu nguyu kuyifunga amezi atandatu ntabwo aba ari ibintu byoroshye, ntabwo ari ibintu byoroshye, na cyane ko abafite abakozi, abafite abasora n'ibindi n'ibindi n'ibindi. Urumva rero bitewe noneho n'uburyo amaze kuzamura izina ry'iki gihugu ku ruhando mpuzamahanga mu byerekeye imyidagaduro, ntabwo byoroshye ko koko iyi televiziyo yahagarikwa amezi atandatu. Wenda bashobora kuzamuca amande bakagira amafaranga bamuca, ariko agakomeza agakora. Yes, reka dutegereze ubwo tuzaba tumenya uko bizarangira n'uko biba byifashe hariya. Nabikubwiye mfite abatumirwa uyu munsi muri Amamara Showtime. Mfite abatumirwa
tugiye kuza kuganira ku kintu kivuga ngo umwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri. Turi mu cyumweru, turangije icyumweru cya mbere cy'umwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na rimwe. Urumva turacyari muri bya bihe byo kwibukiranya. Ese umwaka warangiye byari bimeze gute, byagenze gute? Uyu nguyu dutangiye wo twitega iki cyangwa niki twakosora? Niyo mpamvu uyu munsi nagutumiriye abantu b'abahanga b'inararibonye kandi babimazemo igihe, bafite experience ihagije muri music industry. Tugiye kurebera hamwe bimwe mu byaranze umwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri, icyo byadusigiye cyangwa icyo twabyigiraho, n'ibyo duteganya cyangwa ibyo tugomba kwitega muri uyu mwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na rimwe. Turagaruka ku bahanzi batandukanye, uburyo bagiye bakora ibitaramo bitandukanye byabaye, n'uburyo byagiye bigenda, n'uburyo tugomba kwitega uyu mwaka. Hari abahanzi bakoze cyane, hari abatarakoze, hari abahanzi bashyashya bavutse, hari impano nshyashya zavutse, hari n'abazimye. Hari n'abahazimye, kuko niko bimeze. Uyu munsi tugiye kubiganiraho mu kanya gatoya. Reka Save Jeff adushyiriremo akajingo gatoya, ubundi ndagaruka tuzanye n'abatumirwa, ubundi dukomeze twamamare. Ndizera ko umeze neza cyane, ntiwibagirwe kunywa Vodi cyangwa Kodis aho ngaho uri kurebera amamara Showtime. Mu kanya ndetse nkwereka n'ikindi kinyobwa cyabo, ndakwereka n'ikindi kinyobwa cyabo kirimo Malu. Basigaye bafite n'amableba, wari ubizi? Yes, reka ngaruke mu kanya gatoya, ngarukanye n'abatumirwa, ubundi dukomeze twamamare. Yes, nari mbikubwiye ko ngiye kugaruka ngarukanye abatumirwa mfite uyu munsi. Abasa bameze gute? Bizi fresh? Banza ugira utya. Big man. Yes, haraciyemo igihe kinini. Abatumirwa mfite uyu munsi mwababonye, harimo Jado na Big Man. Siko bimeze cyaha rutundi tuzina Oya, nakongo. nta kayike iyo urashyiraho Oya, nakongo. Maze namaze kuba menshi. Ubundi kubera iki bakwita Big Man? Uyu urebye ubona uri munini cyane cyane. Eh, harya ukontrola neza ukahita ubona ukahita usanga uburyo ibintu byabaye byo. Eh, okay. Yes, ni Big Man na Jado nibo batumirwa dufite uyu munsi. Ni abanyamakuru. Jado ni umunyamakuru ni ku gihe. Impamvu mbaje kubitindamo ukuntu ni kubera ko urabizi. Hashize igihe gitoya. Yes, ubundi usibye igihe yanakoze ku bitangazamakuru bitandukanye, harimo ukwezi ndetse na Fine FM. Yes, Jado karibu cyane kuri BTN TV. Murakoze cyane kandi umwaka mushya muhire kuri wowe n'abadukurikiye muri rusange. Tubwire ngo ubundi kera nkiri mutoya cyangwa se nkimenya ubwenge, hari akantu bajyaga bongeraho bavuga ngo umwaka mushya muhire, bakongeraho ngo uzababere uw'amata n'ubuki. Uw'amata n'ubuki. Sinzi niba wenda ubungubu bakibyongeraho, ariko Eva ntabwo wamubwira uw'amata n'ubuki. Nuwa vodi na goti. Nuwa vodi. Awa wakoze umwati. Big Man. Big Man nawe ni umunyamakuru yakoze ku bitangazamakuru bigiye bitandukanye, ariko kuri ubu ngubu akaba ari kuri Vision FM. Ni imwe mu maradiyo nayo ikorera hano mu gihugu cyacu, ndetse by'umwihariko no kuri YouTube. Abantu ndabizi ko uri mu bantu abantu batwika, tuzamura industry. Tuzamura industry. Yes, nibo batumirwa dufite uyu munsi. Rero tugiye kuganira umwaka wa 2020 muri showbiz. Jado, umwaka wawubonye ute kuri wowe? Urakoze cyane. Twageze hano mu kanya urimo duha update
primaire ariko wa mugana abanyarwanda twongere tubihanganishe ko twabuze umuntu ukomeye buri ya Albert abantu bamuzi ari umuntu wamenyekanye cyane mu bikorwa by'isana mitima ukunga abanyarwanda by'umwe ariko nyuma y'amateka ya genocide yaranze igihugu cyacu kandi Imana imwakire kandi imutuza heza cyangwa se mu ijuru kuko ibikorwa bye birarimwemerera kindi urumva nyine ntabwo twavuga ngo umwaka wa 2020 ko nubwo wenda turi muri 2021 ariko tuzavuga ngo uyu mwaka wadutwaye umuntu nk'uwo ariko urumva urebye yatangiye kurwara za 2020 ibintu nabyo twabishyira muri 2020 rero twongere tunabwire umukobwa w'Imana n'igihugu ngo ifasha bayo sirve kuba kunda gukurikiranira neza bya Karasira yabaga muri team management ye umuntu bamufasha igice cyiza cyo gutumira abantu n'abandi baba bari muri field ifasha bayo niwe bamwambitse impeta kindi mbo kandi abantu bari buri bitotsi kiri aho ngaho wambwira uko ameze shoma no shoma yihanga yabaso biravuka ariko gucoma yihanga n'abandi hari n'abandi buriya reka nkwereke buriya ntabwo ari mucoma wenyine hari n'abandi hari njye n'umucuti wanjye nzi cyangwa usanga ari wowe arya umuntu usanga ari we ariko akabicisha ku ruhande reka tuze umuvandimwe wanjye witwa Arsene ubwo nta Arsene oya ntabwo ari n'amakuru mugenzi wacu mu itangazamakuru bitandukanye rero umwaka wa 2020 muri rusange ni umwaka wabaye udasanzwe buriya umuntu wese hano mu ku isi uwo wabaza uti 2020 ni umwaka uvuze iki cyangwa se ufata ute umwaka wabaye umwaka udasanzwe muri aspect zose umwari kwenda tugiye muri showbiz cyangwa se mu myidagaduro ariho naho turi aka kanya umwaka wabaye udasanzwe ariko n'umwaka nanone twavuga ko twabonyemo impano nyinshi z'abantu benshi batandukanye buriya wenda tuvuze duciye mu ncamake hari abahanzi tubwo wenda ku bahanzi wenda buriya bavuze imyidagaduro abahanzi babamo bakinnyi ba filimi babamo buriya no muri gospel nabo akenshi baba babaritse mu myidagaduro n'ibindi bisata byinshi cyane buriya hari abantu benshi cyane hari abahanzi benshi twamenye njyewe namenye uno mwaka by'umwihariko muri ibihe byaguma mu rugo nkeka ko wenda byari kugorana ko bamenye cyangwa se abantu babamenye nguhaye nk'ingero hari abahanzi barimo abitwa ba Kivumbi bari abahanzi bashobora kuba bamaze igihe bakora ariko njye mba bamenye uno munsi hari abitwa ba Ish Kevin abo ni abahanzi bamenye muri uno mwaka kandi Sky Two hari abahanzi benshi cyane uno mwaka utweretse nubwo tugiye mu buryo rusange ari umwaka wagenze nabi urumva abahanzi ntibakoze nk'umuhanzi nyirizina umuhanzi ntigeze akora hari abagerageje gukora ibitaramo haje uburyo bushyashya bwo gukoresha ikoranabuhanga tukajya tubona ibitaramo ku mateleviziyo baronshinga albumu bagiye baronshinga albumu ariko nagira ngo nkubwire ngo uno mwaka nubwo wabaye udasanzwe hari n'ibindi bintu bishyashya twabonye twakwishimye umuhanzi aje wenda akaza tumumenye kubera ko abantu wenda bihugiyeho bari mu rugo bafite umwanya wo kujya kuri kwaksesinga izo mbuga nkoranyambaga kwaksesinga amateleviziyo amaradiyo umuhanzi akaza akabrekinga through tugahita tumumenya mu mwaka umwe kandi hari abandi bashobora kuba bamaze nk'imyaka icumi akora ibihangano byinshi kandi byiza ariko abantu batamuzi ngira ko uno mwaka nubwo wabaye mubi muri rusange hari n'ibyiza byo kwishimira yeah. So ukiri aho ngaho uyu mwaka watweretse navuga ko watweretse noneho
nibitekerezo by'abanzi bo mu Rwanda b'abanyarwanda cyane cyane ko ngiye nko ku Rwanda rwanjye ari ibintu nishimiye nandaba kubwira ibintu byose nishimiye kubona men ikintu kigorana burya mu muri industry cyacya cyane cyane ya y'ubuhanzi no crunching album album ni ikintu kitonderwa album ni ikintu ushobora gukora mu myaka 3 cyangwa 4 ariko kabona muraza ko muri kumwe mwabyakiriye umuntu album ye arayironchinze ayironchingiye kuri YouTube ni byiza pe arahitweretse turishimye turi muri guma mu rugo irarangiye ku ruhande rwanjye nkavuga byari ngombwa koko iyo album koko yari kwiriye kujya hanze cyangwa yategereza gato ko ari menshi cyane bategereje urabizi yari gutegereza gato agashira wenda mwaka umwe cyangwa imyaka ibiri cyangwa kwishyira hanze ntari binyine ariko kwishyira hanze kubwanjye ibyo bintu ukuntu ubundi normal ma ngiyewe kubwanjye yego uburyo abahanzi b'abanyarwanda baronshingamo album yabo ntabwo mwemera impamvu ntabwemera ni ukubera iki twe tuzi ko kuronshinga album ari ugufata ugategura igitaramo muri Kigali mu matente ugahamagara abahanzi nka 30 kwishyura bikaba 10 cyangwa veni konseri ikaba ukabulonshinza album bikarangira none ikintu kibabaza ikintu ngiye nkubwira ko ntabyemera uzasanga umuhanzi muri izo ndirimbo ari gupfa aperformance muri iki gitaramo zitari no kuri iyo album cyangwa se aririmbe zimwe izinda zihorere kandi ibyitwa ko yaje kuronshinga album ukira aho ngaho aragenda akareba aryo usanga iyo album ifite indirimbo eshatu zonyine zakunzwe mu ndirimbo 12 arareba akavuga ati rero ariko nanjye nabikora kuko ngo nsebe mpita nsubira 2013 nkahita nzana zahita 5 akarizo mbazo nkashimisha nyine abafana kugira ngo batagenda babone neza wabigenza gute normale mano noneho ikintu nakubwiye ngo cya gituma ntabyemera cyane nuko nyuma y'iyo konseri nyuma y'iyo konseri yo kuronshinga album nkubwije ukuri ko nta numwe wabwira ngo nyereka CD 100 zo kugurisha azikwereka nta nizibazo ariko mu gitabo nta nizibazo ihari yes icyo cyo ni ikintu kiriho so urumva ko kubironshingira kuri YouTube ni byiza ntabwo nyine ni niyo nzira ya bugufi wenda bari bafite yo kuvuga ati reka ndebe ko nanjye na profita ari amafaranga ya YouTube ndebe ko nanjye nayaryaho ariko ababikoze bose babaronshingiye amalbum yabo kuri YouTube uyu mwaka ntabwo nizera ko umusaruro bari bateganyaga ariwo babonye wenda icyo kintu cyo kuronshinga album cyangwa se wenda by'umwihariko turi kuvuga kuri 2020 n'abantu wenda baronshinze amalbum kugira ngo wenda n'abanyarwanda bamenye se nkaba abo wenda nk'ingero harimo abo muri Kina Music harimo Igor Mabano n'ingabo hakaba Kikas Danivu niyo yararonshinze undi wari ugiye kuronshinga bikanga ni Clarisse Karasira sibyo ko we ariko yari kuronshinga muri ibi bihe ingamba zari zoroherwe ko ariko buriya bo ibintu bya album cyangwa se bya album ntabwo nkeka ko buriya ntitujya gutera abahanzi nyarwanda ntabwo turi bubatera mu buki bo urumva nibwo buryo bwonyine bwari buriho nibwo buryo bwonyine kandi sinkeka ko nimba ukoze indirimbo wenda 15 mu mwaka buriya umuhanzi nkeka ko bamwe na bamwe aricara akavuga ati wenda uno mwaka nateganya ibingibi ntabwo iki cyorezo kijya kuza ntabwo cyaje nta muntu cyateguje cyaje umwaka ugeze mu kwezi kwa gatatu buri mwaka ugeze kuza urumva nimba umuntu yarikiye mu kwa 12 kwa 2019 bavuga ati ariko noneho 2020 ngomba kuronshinga album byibuze bikagera mu kwa gatandatu nayirangije yego mu kwa undi mwaka kimwe nuko hari abahanzi ba sentore bose bari bafite ama album barabyihoreye sibyo n'abayisraeli barabyihoreye akavuga ati noneho muno mwaka ngomba gukoramo album ngakora ibi noneho mu gihe icyorezo cyajemo yararebye aravuga ati okay uko mbyumva uburyo bumwe buhari mu bungu usibye ko buriya we urasetse ntekereza ko ushobora kuba usetse ko hari abantu bajya bavuga ati byibuze nk'uyu muntu yataronshinga album gutya kuri YouTube agategura igitaramo akajya muri sare imwe runaka ahangaha Camp Kigali cyangwa se muri Stade Amahoro cyangwa muri Petit Stade agategurayo igitaramo agatumira abantu yego uyu muntu nkwiye kubona abantu bangahe
Aha. Mutumbi irandukuye. Cyangwa se yamurukuye. Ntabwo we yivuga we abantu banyoye. Ese amugira amurukuye. Ariko buriya umuziki wacu turimo turiyubaka. Nkeka ko ntabwo hano ari hahandi bavuga ngo umuhanzi yakoze album. Buriya ahenshi hari aho batajya banategura ibitaramo byo kurujiga. Niyo banabikoze akora one man show. Niyo bikoze nimba album iri hirindwi bucumisha. Aratumira abantu agende ajye muri sale aririmba indirimbo zo cumi n'eshanu. Nta wundi MC nawe hari n'igihe batabitaba ngombwa. Isaha nizigera yinjire kuri stage aririmba indirimbo ze cumi n'eshanu zo kuri album, abantu bazenjoyinge n'ubundi album baraziyiguze. Hano mu Rwanda rero nta muntu ugura album. Amafaranga nzabona nayo andi yo kuza muri concert ukishyura ibyo bihumbi icumi ukandeba njyewe umuhanzi njyewe Jado wakoze album ukareba n'uyu uri kuri ufite indirimbo yitwa Ikinyafiri hit ukareba n'uyu ufite indirimbo yitwa Nahawe Ijambo iri hit urumva uraza wishyura ibihumbi icumi muri concert kwa dufaranga nitwa umuhanzi burayinjiza. Nujya kuri abahanzi amalbum barayakora bakayashyira mu ntuza mu nzuzi ziyacuruza ariko ntabwo abantu bazigura. Niyo mpamvu rero biriya bitaramo wenda nibyo abantu binjirizamo, usibye ko nuko kuri YouTube nabwo no ku mateleviziyo nabyo nkeka ko bagiye bakoramo none twizere ko se benda bijye gukomeza se gutya. Oya ntabwo mbo buriya n'inzego zibishinzwe cyangwa se ubuyobozi bw'igihugu niyo bintu bakangurira abantu baravuga batari ko noneho uyu muco wo gukoresha ikoranabuhanga dushobora kuwadopta mu bintu byinshi bitandukanye. Nkeka ko hari n'abazakomerezaho akavuga ati kugira ngo njye muri stade seme hari ibitaramo tuzi n'abahanzi bakomeye hazagayo batanu ubushize njye nigeze kujya muri konseri muri Petit Stade ya Jay Paul na Madji The Black. Nkeka ko mu myaka itatu ishize abo bantu mbona uyu munsi bafite amazina ibaze ko konseri y'abantu babiri bateguye album ikazamo abantu batatu hari harimo umugore wa Jay Paul n'amabounsa. Sohora fishi vuga ngo nzakora rush kireho n'indirimbo vuga ni album murayisanga hangana n'umurayigurira afite abantu bashobora mukunda bazagenda bakayigura bagende bagure no winjiza mu kwadufaranga two kuri YouTube. Yes bakugira ngo asebe n'izina ryangire. Yes ibyo uburyo bw'ibitaramo byo kuri internet ni bumwe mu buryo twabonye bushyashya muri uyu mwaka ushize wa 2020. Hari impano zagaragaye mu mwaka wa 2020. Ntekereza ko ni wo mwaka dushobora kuba twarabonye indirimbo nyinshi kandi nziza ubona ko kuko byateguwe hahandi uvuga uti kabisa abatipe bari muri competition. Hanyuma se nk'umuhanzi utarakoze cyangwa se uvuga uti eba uyu nguyu ntabwo twamubonye kandi ntabwo ariko twamutekerezaga nawe twagakwiye kuba twaramubonye, ubona byaratewe n'iki? Aha ndavuga hari abahanzi bamwe bafite amazina akomeye, yes barakoze, ntabwo baravuga ko batasohoye indirimbo wenda barazikoze, ariko izo ndirimbo zabo ntabwo zasaksidinze nk'uko wenda abantu bari babyiteze. Reka dufate urugero, Buravan, katuvuge Buravan. Buravan ni umuhanzi mwiza, sibyo? Yeah. Umuhanzi mwiza ni umuhanga, ari talented, turabizi turanamuyemera. Ariko muri uno mwaka mvuze ko nawe tutamubonye ntabwo naba mbeshye, kuko indirimbo navuga hiti yagize muri uno mwaka ni Loki, nayo ntabwo ari hiti. Ariko nayo ntabwo ari hiti, ntabwo wavuga ngo yabaye nk'izindi. Yes, yabaye nk'izindi. So apari hari n'abandi hari n'abahari ba Jay Paul barahari. Jay Paul we no hari mubona byaratewe n'iki? Hari ijambo basigaye bavuga cyangwa ari akajambo basigaye bavuga ngo ese ngo tumureke agende cyangwa tumufate? Rero hari abahanzi benshi cyane kano kanya bavuga se tubareke bagende cyangwa tubafate.
kiragiye nicyo gihe umuhanzi wese wahusoye indirimbo navuga ko ari nziza yarakunzwe yabonye na views nyinshi cyane kubera iki bose babaga bari mu rugo nta yindi occupation yari hari occupation yabaga ari ukureba filime no kumva umuziki no kumva umuziki so abahanzi bagiye babigerageza uri biziko Bruce Melody imbere yaho n'ubundi yari ameze neza cyane ariko yarakoze pe andi umuntu ari uburyo yarakunzwe mu buryo buri hanze y'igihugu sinzi niba mwarabibonaga wasanga hanze y'igihugu ari abantu bamukunze tuvuga nk'abanyamahanga bo mu Rwanda abakongomani abanyakenya baki sanga baramukunze cyane ariko ari uburyo yongeye yigarurira hehe isoko ryo mu Rwanda ku bagiye rero mvuga ko bagiye bakora mu buryo wenda umuntu wese yagiye yibazaho buretse ko nabonye bitakiriwe neza nawe urabizi ko bitakiriwe neza kubivuga ubu ngubu urabivuga ujya kubona message kuri telefone ngo birawe ntago arebye umuntu abantu bose batarimo kumvikanaho umuntu wa mbere ni The Ben uwa kabiri we wateje n'ikibazo akahita narakara cyane Social Mula yabibonye atangira no kuvuga yandika n'amaposta atari ngombwa ikintu kubira nakuri sinzi impamvu nicyo kibazo kubona umuhanzi baramwanditse inkuru kujya kubona isendika post nuramushinyi yose ntabwo bari biriya rero reka mwereke biriya mbere yo kuba umuhanzi ubanza kuba n'umuntu mbere yo kuza kuba umunyamakuru hano buriya nari nitwa njyewe nari ndi umuntu so nkeka ko umuntu mu bimuranga harimo kwishima harimo kubabara harimo kurakara harimo kuba naza nkagukora gutyo ukavuga ati kurambangamiye ibyo rero nibyo biranga umuntu ntukabone mbo n'ahantu se wenda akwiye kugera akantu nka role model ashaka kugera he urumva twe tuvuze ngo abantu uyu mwaka tutabonye hari abo twabonye hari abo dushimira hari abavuze mbandi mu muntu hari n'abandi benshi cyane bakoze uno mwaka kuko urumva uno mwaka wa mugane ni wa mwaka abantu babonye umwanya uhagije wo guha umwanya wa muziki za filime niyo mpamvu no muri filime buriya wenda naho ntituza kugira amahirwe kujyamo twabonye impano nyinshi cyane filime komedi twagiye tubonamo abantu benshi cyane no mu muziki nuko ariko noneho ari ba bantu wenda twari twiteze ko cyangwa se twari tumenyereye ku muvuduko runaka cyangwa se ku rwego runaka tutabonye kuko wa muntu twari dusanzwe tumenyereye cyangwa se wa muntu twitegaga ko hari uburyo yakora yego wari uvuze Social Mula urareba Social Mula uno mwaka reka njyewe nta kibazo njyewe yaranakoze nta kibazo kinini yagerageje sibyo ko Social Mula ntabwo ari wa muhanzi tuzi nk'umuntu ukora ibintu ngo atumbagire nyiragere hejuru cyane ni umuntu ufite ntuza azana indirimbo akaza tukayimenya twese ikamuhanga muri football ya makipe arimo hagati gutyo yandi aba arimo hagati ashobora gutungura agakubita cyane kuri Bruce Melody nta kintu kidasanzwe yakoze Bruce Melody ni wawe undi usanzwe ahubwo yari uno mwaka abantu kubera ko babonye umwanya wo kumva wa muziki nibwo babonye potential babonye Bruce Melody wa nyabo sibyo nabwo ni Bruce Melody rasa ngakora vutura hit imwe ebyiri eshatu hafi buri kwezi ni ibintu bisanzwe kuri mu myaka kuva za 2017 gutyo kuza hejuru yego abandi rero batakoze sinzi warukomoje kuri ni The Ben kuko navuga ko aribo bantu babiba nka bangahe nkeka ko nawe ujya gutangira uno mwaka hari ibintu witegaga uzarangira ukoze nkeka ko uyu wenda uyu munsi wicaye ukavuga uti ariko tuve mu kwa mbere tugeze mu kwa 12 ibintu nakoze ibintu nari nteganya gukora narabikoze nkeka ko utabigira kuri The Ben rero we yaragerageje The Ben yaragerageje hari abantu mu minsi yashize hari ahantu yose kubona impaka zivuga ngo The Ben indirimbo yakoze ntizirebwa kuri YouTube cyane ariko nanone ugasanga ntabwo The Ben nta ndirimbo yigeze akora usibye kora kandi nabwo ni audio muri indirimbo ya audio itandukanye na video sibyo buriya nujya no mu bahanzi bakomeye na Diamond uyu nguyu turi kubona muri ino minsi niwe muhanzi muri hano wenda tuvuge muri Afurika y'Iburasirazuba niwe muhanzi ukora indirimbo ikarebwa n'abantu benshi kuri YouTube sibyo ariko yashyizeho audio ye igira miliyoni ebyiri biba bivuye kure sibyo niyo yaba ari nziza gute so rero kuba The Ben akoze kora ikagira ibihumbi 300,000 ari audio niyo ndirimbo imwe yonyine The Ben yakoze muri uno mwaka nabwo yakoze audio nta video yayo yakoze yego buriya njyewe ku ruhande rumwe ndamugarukira mvuge nti se wenda
Aha nabonye muri vuga ngo no mwaka yaravuze tereka nduhuke. Sibyo? Cyangwa se iki cyorezo wa mugani ndakora imiziki sibundi gicuruze. Sibyo? Nimba avuga ati wenda ngiyewe nimbona akoraga indirimbo kugira ngo ntumwe mu bitaramo cyangwa se nibigo bikomeye binsinyije uretse ko wenda we byana musara ikigo twabonye akoranye nacyo nimba ari kimwe nimba atari bimwe nimba avuga ati wenda nakora imiziki myinshi kugira ngo bya bigo bimbone bibisoko akaba nibigo bwabyo bikaba byari bifite ikibazo cya covid sibyo ni akaba atari afite uburyo bwo kuvuga ngo wenda nakora ibitaramo ndaza kuri televiziyo hano ndimo nakoze indirimbo cyangwa n'ibiki byose urumva uruhande rumwe kwa mugarukira n'undi muhanzi wari wese apana the Ben we jado birakwiriye ariko nanone nituze tukavuga duti hari abandi bakoze yego aho ni waraza kuba ikibazo ariko nanone twirengagiza ko buri muntu wese agira ubujya cyo panga akazi ke sibyo nyenga ko uzi the Ben 2013 hari igeze kumara imyaka ibiri muri iyo myaka 2013 ari imyaka bari muri Amerika ari imyaka igeze kumara imyaka ibiri yaba badakora kandi ndirimbo nini yego kandi still yaragarutse pa pa ebyiri eshatu abantu n'ubundi babona wa the Ben okay cyangwa nuko ari mu Rwanda nuko abantu barimo kumubona mu Rwanda basanga ari cyo kibazo ariko igihe cyo birashoboka aho ngaho ntekereza ko urumva Ben ni izina ni brand ikomeye sibyo ni izina rikomeye ni wa muntu twari twitezeho kumva tutabeshyanye the Ben na Meddy na amazina tuvuga tuti ebana ari amazina niyo agiye gutumbagiza umuziki w'umuziki sibyo niyo mpamvu ntekereza abantu benshi babitinzeho n'ibitangazamakuru bikagenda bibigarukaho sibyo hari icyo twari tumwizeyeho cyane hari icyo twari tumwitezeho tutabonye kandi kuvuga ngo wafashe yafashe igihe cyo kuruhuka muri uno mwaka bon wenda ariko yari yapanze akazi ke ariko ku yindi side nk'umuntu ugomba guhora ashimisha abantu ariko kazi ke yego ntabwo ntekereza ko yaba yarahisemo neza niba yarahisemo kuruhuka icyo cyo cyaba ari ikibazo gikomeye cyane kuko cyari cyo gihe cyiza cyo gukora wenda ntago twamenye ikibazo yahuye nacyo ariko wenda buramunaganya ashobora kubwira gutyo kuko yarimo no gufata umwanya kwita no kuri muri umunawe umunawe urabizi ko nawe yamwitayo cyane ko birabyo ndanabimushimira kuko aha nabari ntago tuba tuhazi ngini pa nabari ntago tuba tuzana bari reka tumubabare yakoze ku gikorwa no kuri sheri yarambyata ntabwo abyibagiye ariko ntekereza ko iyo Ben aza gushyiramo iyo Ben aza gushyiramo ntazaba kutarahagarika akazi ntashyira ntekereza ko iyo Ben aza gukora wenda agashyiramo imbaraga nk'izo twabonye kuri Meddy hari ikindi kintu Meddy nyine ni kwa kundi uteri ibuye rimwe rigakubita inyoni nk'ijana pa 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 wenda kugira ngo na The Ben tumuveho cyangwa tuze n'abandi tuvuge mu buryo rusange naho kuri The Ben we njyewe ntabwo mbo ntabwo nta bikorwa nyine abantu bari bamwitezeho yakoze ariko The Ben nimba yarakoranye indirimbo n'umuhanzi like ufite YouTube channel ifite abantu 3000 aba subscribers 3000 sibyo nyuma y'amezi atatu ya YouTube channel ikaba ifite aba subscribers 10,000 sibyo birakwiriye se bundi byo buratse sibyo nimba yakoze indirimbo n'umuntu wenda ufite wenda aba subscribers 10,000 sibyo cyangwa se indirimbo ze zarebwaga n'abantu 20,000 kuri YouTube ubu ikaba ifite 30,000 oya ijana ahubwo usanga ari ijana 50,000 ijana 20,000 ya ndirimbo ya muntu wagira 5,000 ugasanga ufite 10,000 hafi 200,000 nyaka ko icyo kintu nacyo twakimushimira kuko buriya abantu bazi neza The Ben sibyo ngo uno mwaka muri rusange ntabwo yahaye ibintu abantu ntabwo yabaye ibyo bamwifuzaga ahubwo niba nabyibuka ariko mu buryo bugize ku rundi ruhande The Ben n'umwaka yakoze ibikorwa yakoze ibikorwa ariko niba nabyibuka neza ntabwo ubundi The Ben yatangiranye umwaka nk'ako ntabwo byibuka muri South African Party ntiwari uhari twigendere urabyibuka itariki ya mbere z'ukwambere niho umwaka ubundi watangiriye bameze neza baramukumbuye tuvuye tukiri aho ngaho muri showbiz gatoya
kuba hanzi bashasha twabonye ku mpano nshasha twabonye harimo ba Juno Kizigenza harimo ba Ish Kevin Dorcas na Papa Changwe Skaito na wa mjama Niyo Bosco yes Niyo Bosco ariko Niyo Bosco yaramaze mu mwaka nawe yes yaramaze ndavuga nyine amenyekana nyine biturika nyine kugira ngo izimana ni iki gikwiye gukorwa kugira ngo dukomeze tuzibone zishining zero gusubira inyo ahubwo zikomeze zizamuke abantu rero ikintu kimwe wenda n'abanyarwanda babonye cyangwa se n'abandi babonye babonye ko buriya umuhanzi ni ibintu tubye bisanzwe bibaho nk'umuri Nigeria ugasanga nk'umwana ni Joe Boy from Norway siyo araje arakubise abantu bibera kuri Facebook kuri Instagram kuri Twitter sibyo akoza akaririmbo baragakwirakwije umwana avuye muri Nigeria arageze hano Kigali na radio nta munyamakuru numwe kuri radio umuzi nta kuri televiziyo umuzi abantu bibera kuri babonye aka video ke gusa kuri Instagram baragakwirakwije karagiye none se reka nkwereke tu uvuze haramazina mention nzima sibyo wenda bo bavuzemo bakize Juno Kizigenza ngo wowe numuhanzi ufite nuza ufite abantu bamufasha ya umuhanzi urira musore yafitanye no mu family wa Mr Kagame urumva ari gukorana kwa Bruce Melody umuhanzi ufite gisunika afite nyine ariko uvuze papa cyangwa cyangwa se Skype uriya nta munyamakuru n'umwe bari baziranye sibyo none ba na papa cyangwa uwo ngo papa cyangwa za 2017 yakoze za album yarakoze 2014 yarakoraga bya yakoraga ibitaramo mu gatsata byo kumurika album uzagatumira nabanza akagira ati sibyo imyaka myinshi yamaze akora aho ba Skype bari bamaze igihe bakora indirimbo kandi nyinshi kandi nziza ariko no mwaka koranabuhanga imbuga nkoranyambaga zerekanye ko impano y'umuntu nimba ufite impano urasamuka ku isaha ushobora gushayinga yego aka video kawe ushobora gukora aka video uririmba utuntu tworoheje buri hari umwana ngiye mperutse kumva akaririmbo ke kigeze kugera ni umwana witwa Confi afite akaririmbo kitwa Pole Pole ako karirimbo karahererekanywa abantu bose baragahererekanya sibyo umuntu wese atangira kwibaza za ndirimbo zera afite kuri YouTube zigera muri eshanu zifite abantu 300,400 zita zizamuka zigera mu 18,000 iki kintu nakubwira ku bijyanye n'izi mpano nshyashya twabonye nose tugiye wenda nko muri filime cyangwa se muri komedi hari umwana witwa ngo nimba ari rapaneri hari uwitwa na tayikuni wowe ya tayikuni yaje muri abangaba bose ba seti banyamurenge hari umwana witwa Ravaneri uriya ni ikigero cyiza kikwereka ko uyu munsi imbuga nkoranyambaga zishobora nimba ufite impano noneho ni iki cyakorwa kugira ngo zidasubira inyuma ngiye ku ruhande rwanjye mbona nta kindi usibye gushyiramo imbaraga abari kubafasha niba bashakamo inyungu nyinshi cyane kurusha ko umwana yakora indirimbo ebyiri ukahita usinya kontra y'ibihumbi 500 umwana ukamuha 500 cyangwa se nicyo kibazo gihari ndetse nk'ubungubu umuntu ngiye gutanga urugero sinzi ko bamuriye ntabyo nzi ni urugero gusa ngiye gutanga nk'umugabo witwa Sengiyumva Jean harya twa Sengiyumva François igisupusupu ahageze ubungubu koko ntewere kuba ari sinzi niba baramuriye sinzi uko byagenze ariko mwibuke ko ariwe muntu wenyine uperformance iwacu muzika festival mu ntara zose abandi bose wasanga ari bujye kugiye abakozi Musanze sibo bazakora i Rubavu ariko we yazengurutse ni ukuvuga ngo iriya bigitangira iwacu na muzika niwe wari umuhanzi w'imena principal wazengurutse ahantu kandi yabura nyine igitaramo kikaba cyavuga ati tunakihorera uri bukana Diamond yakubise Diamond Diamond yagiye kuri stage afite ubwoba mana igihe supusu yarakubise ahantu mu mapave ivumbi riratumuka imvura yaguye maze yari ibyo bintu urumva amugana abo bajyanama abo bantu baba bareberera abo bahanzi nkeka ko bo uruhande rumwe bafite uruhare mu kugira ngo bakomeze bazamuke nimba imbuga nkoranyambaga wa mugani zikweretse umuhanzi sibyo nimba YouTube igisukusupu yicurangiye umudorari irwagitima umuntu uri i Kigali agafata akavideo bagasharinga agahita ajya kumushakisha ko akamubonye
bo uruhande rumwe babantu bashinzwe kuba bamufasha cyangwa se bamureba ndabwo bagomba kumikinga ashobora ko amugane umuntu adasubira hasi cyangwa se adasubira rwagitima ariko nawe umunyamakuru ufite uruhare rukomeye rwo kugira ngo ko kwa muhanzi agumaho ngaho ibyo nako n'ibintu byageze ubishyikire muzane hano umwereka abanyarwanda sibyo ku mbuga nkoranyambaga ukoresha ubwira abanyarwanda turi umuhanzi kugira ngo dukomeze tumubone akomeze azamuka kandi abandi bari inyuma ye bafite ibintu byiza nibagaragara nabo nabo tubapushinge bazamuke icyo kintu cyo kuba ari izo nuze ebyiri bakomeze bagire hari n'indi mpano twari twibagiyeho gatoya Chris Hart sorry mishyura muyobokiye buriya muyobokiye yari amaze igihe asa nk'aho ibintu byo kumanaginga abahanzi atari kubyinjiramo cyane nyuma yuko ahaye akaruhuka rero ingabo nziyitekereza bo ese buriya turavuga ko ntabwo muyoboke yari akiri mabi cyane hashize igihe gito cyane njye kuva namumenya managinga ibintu ni akantu karansekeje ariko nyuma nibwo yaje gutangaza ko yabaye aramwerekana nyine press conference ikibona kabiri ahita anagaragaza Chris Hart nawe ni umusore ndakeka ejo yasohoye indirimbo nshyashya nshyashya yitwa Burundu nawe ni umusore uri kubizamo neza azi gucuranga yaranyemeje ariko no kubita saxophone gakoresheje ukuboko tugahita bumva ko kabisa rero ni kimwe n'abandi bose uriya mwana ngereka mu bwisukure nagize amahirwe yo kuba hafi ye cyane nagize amahirwe yo kumumenya ngira amahirwe yo kumenya ese wa mugani uyu muziki akora byagenze bite yawugiye mate nsanga ni umuntu ufite ubuhanga urenze ubwo tubona hano kuri kamera hari abantu bajya bakora ibiganiro ngo umuntu ugasanga umuntu afite nk'ikiganiro akora nko kuri YouTube cyangwa kuri televiziyo kivuga ngo u Rwanda utigeze ubona kuri kamera uriya mwana nawe afite ubuhanga abantu batazi uriya mwana ni umuntu uzi kuririmba nyine ni umuntu uzi kuririmba ni umuntu uzi gucuranga buriya tinya umuntu uririmba ushobora kuririmba agacuranga wa muntu ushobora kujya muri konseri agafata gitari umugitariste yarwara yagira icyo akavuga akayicurangira akajya hariya mukamuha mikoro agacuranga akanaririmba wa muntu uzi piyano azi ingoma azi kwivu afite uburyo yavuza saxophone wa mugani ya gakondo ni gakondo ni gakondo kuko uburyo yavuzamo gushyira aho ngaho ngiye nicyo kintu gishimye nibyo bintu noneho ni imana ishimwe kuba tutangiye kugera abo bahanzi bameze gutyo mu buzima busanzwe wasanga guhari nawe azi tarayi kazi nk'amanota abiri gusa byari nibyo kubita ngo utagera gutya kubita ukahita mubona no kubera ko twari tuba dushaka ibintu bikubita tuhita tugenderamo tukagera gutya niba hatangiye kuza abapeti bameze gutyo imana ishimwe nawe ni umwe mu bantu bo kwitsega ni umwe mu bahanzi tugomba kwitega hanyuma abasaba ibintu byose biryoshye burya bibangamirwa n'amasaha runaka iminota ibiri kutwirukansa 2021 Big Man ishusho ya showbiz muri 2021 mu Rwanda twitega iki twizere iki ikintu cya mbere twakwitega ni uko imana ishimwe cyane korona yateje ikibazo gikomeye cyane ku isi no mu gihugu ariko korona ari ikindi kintu yeretse yatweretse yuko abanyarwanda uburyo twari twarasigaye inyuma cyane cyane mu buryo bw'ikoranabuhanga social media ntabwo twari tuzi kuzikoresha umuvuduko w'ibihumbi 2020 twari dufite mu ikoranabuhanga cyane cyane muri showbiz nukomeza 2021 biraza kuba umuriro kuko niba usigaye ubona Davis D asigaye akora ririra bara agatwikira indirimbo ndabwo igashya komeza jata ngiye ni papa wa mazamu reka njye wenda 2021 ntabwo nakwizera ibintu birenze cyane ko nk'ubu watangiye bivuga uvuga uti twari tugiye kubona irushanwa rya ba nyampinga rihise risubikwa ushobora gusanga korona n'ubwo wenda dufite amahirwe ko bavuga ko wenda tuzajya kugera nko mu kwa kane urukingo rwabonetse ibindi bikorwa bigasubukurwa ntabwo nakwitega ibintu bikomeye ariko ikintu nashimangira ni uko n'ubundi sitire wa muntu uzi kubyaza umusaruro imbuga nkoranyambaga wa muhanzi uzi ibyo abantu bari ku mbuga nkoranyambaga bashaka wa muhanzi uzi ngo se ubundi ku mbuga nkoranyambaga igishegu nicyo kiri mu nkore wa muhanzi uzi ngo se ubundi kuri ntuza ninjya
wa mukinyi wa film uzi kuvuga se ngubunda abantu bari kuri TikTok bakeneye YouTube tumeze gute sibyo wa muhanzi uzi byo bintu uzi cy'abantu bari kuri kumbuga nkoranyambaga bakeneye buri abantu bari ntago dufite imibare neza y'abanyarwanda bazibaho ariko ndi benshi ko ngiyeka uyu munsi abantu bafite telefone accessing izo social media ni benshi cyane wa muhanzi rero uzi kumenya ngo abo bantu bakeneye iki umuhanzi za shining wa mukinyi wa film uzi kumenya ngo abantu bakeneye iki ndaba managinga gute umuntu aza shining tuzamumva yagiye ni Hollywood bamubonye Hollywood bamuhamagara yego ko ibyo bintu nubwo zitakutega ibintu bikomeye muri showbiz cyangwa se mu myidagaduro muri rusange ariko abantu abahanzi ababa muri ugo ruhando rw'imyidagaduro bamenye gukoresha neza izo mbuga nkoranyambaga hanyuma reka soreze kuri aka kantu buri wese ndagira ngo ashyireho comment ye mu munota umwe umuhanzi birakwiye ko agira reaction iri negative bitewe n'inkuru bamukozeho ku buryo runaka n'ubunyamwuga buke kuko impamvu niko navuga umuhanzi ni umuntu w'abantu sibyo igitangazamakuru nicyo kiguhuza na ba bantu wawe so nimba ukora ibyiza bakabivuga it's okay ariko nibyo wakoze wowe ubona ntarwe na bibi kuko ugomba kuvugwa kwanza umuhanzi ni umuntu uvuga mu Rwanda niho numvishije umuhanzi uvuga ngo ngoreka njye kurega muri libo kuko bamvuze urumva ese birakwiye ko umuhanzi uri public figure areactinga mu buryo buri negative kubera ko bamuvuze inkuru runaka ukira ngo iva nkeka ko bintu byatangiye byo gushyira hanze amabanga amwe n'amwe byatangiye kuri Damora Damora Suleiman umwe urwaye impyiko aracyarwa ntabwo mbizi neza shora ko cyane akizirwaye Damora niwe byahereye abantu bamushyira hanze nabwona ko bitangiye ko abantu bakikanga ati Ibi ni ibintu mu muco nyarwanda abantu ntabwo bari bemenyereye kumva umustari yavuzwe twagenda twumva wenda nka Uganda kumva ngo radio yamukubikiye mu kabari tukavuga ati okay bamukubise ariko mu Rwanda biragoye kumva wenda ngo barwanye barabakoma bishya warije usanga mbaze nk'icyumweru mu nza no harabyinda so rero ariko njye ariko nzabona ntabwo nzamwihanganira oya mvuga bakoresha yupusha ariko ari yupusha ariko ari cyose ariko ariko byore baruzi cyo kintu umuhanzi ari sinzi umuntu ukomeje bavuga ngo uyu mwaka nibwo nabonye umuhanzi avuga ngo bamvuze reka njye muri libe banza social muri nawe na social byatangiye nayo byamubayeho na social muri ariko muri birabe bya lockdown baravuze ngo mwishe kasuku ne wabite inzara iramwishe ahita ajya kureka ajya kuvuga ati giye kujya kuri bo ibyo ngibyo showbiz ubundi se ni iki abahanzi bacu bamaze bamenye ngo ubundi ibintu barimo ibintu bagiyemo ni ibiki ubundi baragaragara ubundi ibintu bagiyemo ni ibiki sibyo amanze amenye ngo nimbo ubuzima bwe cyangwa se ibyo akora biri kurebwa n'abantu yego bazareba ibyiza barebe n'ibibi reka ko najya no kureactinga najya kuvuga ati ariko kuki wenda tuvuge kuki kuri BTN mwansebeje ngo nakoze indirimbo mbi yego azamanza atekereza icyo kintu atekereza ko nubwo abanyarwanda bamuteza bamuhanza amaso bagendeye kureba ibyiza bye bakareba n'ibibi reka ko icyo kintu aricyo kintu umuhanzi akwiye kurebaho cyane mbere y'uko abaye public figure abantu baba bagomba kumenya amakuru ye umunsi ku wundi niko biba ameza n'amavi guys mwakoze kuza wakoze kutwakira Big Man nyine ni umuntu mukuru niyo mpamvu nawe twamuhaye n'ikinyobwa gikuru kingana nka big nyine kiri big kitwa Mareke neza kitwa Maru. Yeah. Yes. Maru. Yego, iyo ni Maru nayo mwayisanga muri Monaco. Akangaka ni Vodi, Cody's Vodi. Akangaka ni Cody. Ibi binyobwa byose ni ibinyobwa arahiye koko toya nacyo kwangwa arahiye koko soma ho ubundi urabwire n'abantu afunguye champagne mu kiganiro arahiye koko wakumvise
numutima kameze neza yeah. Yes kitwa cyo kimwe 1900 mu gihe cyo 1990 nibwo yatangiye gukorwa yes rero ngenda kamera ngeze mu rugo kuko cha kugira mu rugo nkabanza nkakora gasport cyaro zawe none amara gukora yes ibi binyobwa byose nibitera nkunga wacu nibyo mutera nkunga wacu mfatanye bikorwa wacu mu gihe muri Monaco kuko rega ntabwo twari kuba twiceye hano yo yes yo Monaco itaza kugira mu rugo n'atanu heza umuntu anwera kacyari ubona nabana Instagram BTN TV 250 na Facebook BTN TV Rwanda. Mwakoze cyane kubana natwe aba mara Showtime naho kwa gatatu w'igitaha nari Giva LTN.